babwirana ibimaso kuko urugamba rurakomeye turugarijwe ndetse abijuru bo babibonye kare maze biyemeza gusura u Rwanda no kutuganirira no kutugira inama. Ni amagambo yari akomeye cyane yanditswe mu gitabo cy'ibyahishuwe ndetse no mu gitabo cy'ubuhanga. Ku minsi ya none abari kurindagira ni benshi, abari gucika intege mu kwemera ni benshi, abadogotse mu Kristo ubwabo ni benshi, kandi abo bose shitani abashaka kugira ngo izabajyane mu muriro utazima, kandi abo bose Yesu Kristo arabashaka kugira ngo bazabane nawe mu bwami bwo mu ijuru. Yesu yaravuze ati nta ukorera abami babiri, muhitemo gukorera shitani cyangwa muhitemo gukorera Imana yanyu. Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi rero buri wese arahitamo akurikije icyo Nyagasani agiye kumubwira, gusa mumenye ko shitani afite inzigo n'inzika kubera urukundo Imana idukunda. Aya magambo dusoma mu gitabo cy'ubuhanga, reka nyabasomere mwumve uko avuga. Ni igitabo cy'ubuhanga umutwe wa kabiri umurongo wa 21 kugeza ku wa 24. Abagome barayoba, nguko uko batekereza inyamara barayoba. Ubugome bwabo bwabagize impumyi, ntibamenye amabanga y'umugambi w'Imana, ntibanazi nguko uko batekereza inyamara barayoba. Ubugome bwabo bwabagize impumyi, ntibamenye amabanga y'umugambi w'Imana, ntibanazi ko izo zigamiwe abakeye ku mutima. Koko rero Imana yaremeye muntu kudashanguka, imurema ari ishusho ryayo bwite. Nyamara kubera ishyari rya sekibi, urupfu rwinjiye mu isi, bityo rwigarurira abamuyoboka. Kwakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana rirakomeye cyane, aho ritubwira ko urupfu rwinjiye mu isi ruzanywe na shitani, bityo abayoboka shitani nabo bakazapfa, abamuyoboka bakazaba aricyo gihembo bazahabwa. Iryo murabimenye, ariko hari n'ibindi by'ingenzi mugomba kumenya, tutagomba kwirengagiza, ari nabyo ngiye kubabwira muri kano kanya. Urugamba rurakomeye hagati y'Imana na shitani, mwakwibaza mutese bari gupfa iki? Ubwa mbere Imana yaremye muntu mu ishusho ryayo, shitani birayibabaza, igira inzigo n'inzika, kugeza aho itangiye gusuzugura Imana. Imana itanga ibihano shitani hanandurirwa mu isi, ijya muri Edeni. Igihe cyarageze umubano w'Imana n'abantu, shitani muzi uko yabigenje, muteranya n'Imana. Shitani imaze guteranya abantu n'Imana, ibihano byaratanzwe murabizi, ariko shitani ntiyarekeraho, kugeza aho ibi by'imbuto mbi muri Gahini na Abeli batangira kwicana bari abavandimwe, ariko ntibyagarukiraho. Shitani n'uno munsi iracyatugendaho. Ariko icyababaje shitani kurusha ibindi byose, ari nacyo cy'ingenzi ngiye kubabwira, mwakwibaza muti ni iki? Imana yaremye muntu mu ishusho ryayo, irangije iravuga ngo mwana w'umuntu. Nakuremye mu ishusho ryanjye ngukunda, ntacyo napima ngifite, n'iminsi yanjye 70, 6 yose ndayiguhaye mwana wanjye. Muzajye muyikoramo ibyo mushaka, mucuruze, muhinge, mworore, musure inshuti zanyu. Ariko bana banjye, umunsi w'icyumweru ntihazagire na kimwe muwukoraho. Kuri uwo munsi bana banjye, muzajye mumanuka imisozi, muzamuke indi, muzange mu ngoro yanjye ntagatifu. Bana banjye, mwese mbahezagire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mwese mbahe umugisha ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Roho Mutagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Ngiki kintu cyababaje shitani, ihamagara abana bayo abadayimoni ngo bana banjye abadayimoni ngo muze hano mbabwire kandi mbahe ubutumwa. Ndababaye kubona Imana ivuze ngo bariya abantu ngo bazajya bahabwa umugisha ngo buri cyumweru mu izina rya Yesu ngo bazajye bazabira
badahawe umugisha niyo mpamvu ushatse kubatuma kuri bariya bose bitwa abakristo muri bo harimo abo bita babajyagahe babazumva ryari basimikanwa n'abandi b'indeba ntihazagire na kamwe kabafatane umugisha wo ku cyumweru wabo gutangira igitambo cya misa muzajye mukora uko mushoboye mubakerereze basange umugisha wo gutangira igitambo cya misa wamaze gutangwa wahawe abazindutse bagapfa badahawe umugisha mu byabo no mu bawo ntabwo twabyemeye ngikindi nisabiye bana banjye ngiyo misa igiye gusohoka bahabwa umugisha bazamarana icyumweru cyose ntihazagire na kamwe kabafatane umugisha muzahere kuri bo bajyaga babazumva ryari basimikwa ngo abantu abantu b'indeba nimubona igitambo cya misa kigiye gusohoka mujye muwasohora bose baze batahe baragapfa badahawe umugisha bajye baha umugisha abandi bo batashye kare Kristo Yesu avuze igikurikiraho ni iki bwa budayimoni buraza bukazinduka kare kare mu gitondo bukatubuza kwitegura umunsi w'Imana ku cyumweru kwa gatandatu ngo tuwitegure bukazinduka kare kare mu gitondo ku cyumweru bukaza bugakomanga kamara gukomanga babakobwa b'inkumi zacu bakabyuka bwa budayimoni mukabitegereza mbese mwabakobwa ngo uyu munsi kari ku cyumweru ntabwo muri bujye mu misa gusenga ngereka turajya aho twari tugiye kubyuka nyine tugende kano kanya se murahita mugenda none se twe twari tuje kubagira inama y'uburyo mwabyifata reba uri umukobwa w'inkumi urarambagizwa urasabwa ubuse koko ugiye kuzinduka ugenda reba imyanda iri muri salo hadateguye hadakubuye mu rugo nta kigenda n'inyuma y'urugo bimeze nabi none ngo ugiye kubyuka ujya mu misa ese ubwo numara kugenda ka gasore kakurambagiza kava mu misa kakanyura aha ngaha kagasanga uyu mwanda umeze gutya muri urugo ntabwo kari bukubenge kandi nawe ukawusere wa mukobwa agatangira agashyira ubwenge ariko se kandi cyo koko nibyo nyine twari tujye kukugira inama y'ukuntu uri bubigenze nyamukobwa agatangira akagenda yikara akajya guca imyeyo nyine yo gukubura amenye imyanda mu ngazi bwa budayimoni bukamureba nicyo twashaka kuragapfa nta mugisha uhawe ntushaka kugere ku kiliziya usanga na misa yasohotse ibyo se bitubwiye Kristo Yesu avuze bwa budayimoni bwamara kunyagiza ba basore bacu na za nkumi zacu bukagenda bukajyaho papa na mama baryamye bukanyeganza bukanyeganiza ese we muracyasinze nibona ko bwakera mu myenda y'inzu bwatangiye kubona kandi murakererwa niba mujya gusenga reka natwe twari tugiye kubyuka nyine dukarabe tugende byumvira abantu batazi ubwenge uko babaye nibyo mwagize amahirwe imana yabahaye umugisha ibaha agatungo muratunga muratunganirwa abandi ntibagira n'inkoko mu nzu yabo none nawe ngo ugiye kubyuka ujya gusenga ubu se koko kwa padiri ko mugenda mukarya mugahaga mugahazwa mugasangira mukagira gute mwa bamwe muri mwe nimunavamo ko munyura mu kabari mugafata akaburoshete mugafata n'agacupa iyi nka yanyu n'aka gahene imana yabahaye urabona ko ari bwirirwe nta kintu gatoraguye ni ukuri ubu rero twagira ngo tubagire inama murebe nyamuko mu bigenzi ukajya kubona ukabona papa na mama barake buke bararebana ariko madamu nzi ko niyo nama ariyo rwose umva rero umugore wanjye nkuru ngaho nyaruka ushaka utwatsi twasikira kano gatungo kataza kwirirwa ubusa hanyuma nanjye nkurikiye hirya aha ndaje hanyuma dukarabe tujye gusenga bwa budayimoni ngabona papa na mama burabarindagije ugatangira mukabyina noneho ahabye nicyo twashakaga nawe muragapfa nta mugisha w'imana muhawe yo bwa budayimoni ugahita ugateza abana ho b'ibyago wajya kumukumva papa yatangiye bari ibyo ngo mwe niko papa reka turi maso niko muracyajyanye iki gihe ntabwo umuntu ako gake papa reka ubu tugiye kubyuka natwe dukarabe tugende tujye gusenga mwumvira ubwana bw'iki gihe uko bwabaye niko mwabwana mukuru wanjye arimo arakora amasuku arakubura ahantu hose ngo ajye gusenga asize ritunganye nyoko nawe agiye gushaka utwatsi tw'amatungo dusigira amatungo kugira ngo akirirwe ubusa none nabwo ngo mugiye kubyuka ijoro mujya kwa padiri ntasoni uyu munsi se ntiduteka ntitwoze amasahani ntabwo turi bukarabe umva rero mwabwana ikintu tubategetse mubyuke mufate amabasa amasafuriya n'amajerekani bijye kuzana amazi mwumvise si ibyo se tubyukiriza abana bacu
aho twabyutse ngo bagende nyagasana agende abaho umugisha aba bose abaho umugisha abaheza agiragire gute ahubwo twabyutse mujye kuzana amazi muragire inka mujye gutora inkwi mugire gute musigare ku rugo imana yo mu ijuru ikarere ikababaho kandi ubwikane y'umuryango iwanyu niho bajya guseka banyura wajya kubona ukabona abatambutse bari kwihuta ugatangira umva ati umva ese ko muri kwiruka muri kujya he ereka turi kujya mu misa turabona twakererewe umva ati muze hano tubabwire tube dusaga turi muri mwicaye mu turinde nuko ubuse muradusiga ntabwo mubona ko imirimo yacu tugiye kuyirangiza nawe no kubera ko utatikari ibitego ya shitani kuri ka gatebe bakakagongo ukagereka akaguruka kandi ukiyicara ukumva ntacyo bikubwiye kera kabaye babona bari kugukereza ugatangira ariko ubwo mwagize kuba nimubona ko turi gukererwa koko bwa budayimoni butiyaba nayigize amahirwe mwese mwese mukirirwa uyu munsi nta mugisha muhawe kera kabaye aho barangirije gukubura koza amasahane no gukora ibyo bakora ukabona ngaho bagiye mu bisokozo n'ibyino bari muri ibi ese ubu murambonera nasokoje neza ese ubu nambaye neza n'ijya mu kiliziya ntibari buseke ukaba utayibona ukiriya nayigize amahirwe mugatinda muri ibyo bisokozo byanyu ibyirori n'amavuta n'ibyo mwamba ibyo gusenga seke bingiye bwamuzayimunigama kubona neza neza no kumva ko umusaza mwiza utamaze gutangira igitambo cya misa ku izina ry'imana data n'amwana na roho mutagatifu bwamuzayimuni bugakebuka bukareba abajyaga imaze umva ryahise ibitambo na n'ibindi yewe ariko namwe mwakarije da ubaho mwahereye ntubona ko mwamaze no gukererwa n'igitambo cya misa cyamaze gutashye umva ntibajyaga by'imbere tugende bazumva ryari kuri kiriya sindikango ntibireba bwabudayimoni bugatangira kubatondesha imirongo ukagenda mubaherekeje ugenda mubaseka mugende tugende kubera ko nabo bwamaze kubaringagiza mu mitwe byabacanze ntibazi n'ibyo barimo nibabi wagira ngo bagiye kwirebera umupira cyangwa n'ibindi birori bitampaye agaciro bagiyemo bamwe ugasanga baragenda babifashe mu mufuka nta kibazo uko bijyanye bwabudayimoni bukagenda bababwira mwese muri abacu nta kibazo mugende gahoro aho gushyika murashyika ntibigire ikibazo bajya kugera neza neza ku kiliziya bwabudayimoni bukitangura ngo bukibuka bukinjira bwamara kwinjira bugatega amatwi ye imana yamaze guhumugisha abana bayo bose bazindutse yamaze ndetse tubabariye bamaze kuyiririmba yamaze kubabarira ibyaha byabo bari kuririmba imana nisingize mu ijoro bwamudayimoni bugasubira inyuma mwiruka mukajya kureba abana babo aho bageze aho barimo bazamuka ariya baba bajyaga hino bazumva ryari bari hirya barashimika kuba bari kumanuka hariya bumva ati bajyaga hino bajya hasimika ngo nawe ntibireba uzi ko imana yamaze guha umugisha abana bayo yamaze no kubababarira ibyaha byabo tubabarire bayirangije bari kuririmba imana n'isize mu ijuru ariko mwebwe ntimugire ikibazo muri abacu n'ibyaha byanyu murakabigumana nta kibazo uyu munsi mugiriranwe ntimugire ikibazo rero mvuga abana bamara kwinjira mwebwe rero ntimugire ikibazo nta n'ubwo mubura aho mwicara mwebwe turabashakira umwanya bagera mu kiliziya bw'abadayimoni bugatangira kubicaza bajyaga kwicara hariya bazumva ryari hariya sindikanga hariya nawe ntibigeba hariya mu gihe ariko bicara bigeza neza bicunganya bw'abadayimoni bukareba ariko rero aba bantu nubwo twabakereje bakaba nta mugisha bahawe ijambo ry'imana rigiye gusomerwa bahawe barashobora kuryumva rikabakiza tukaba twanduye ubusa none kubera iyo mpamvu aba bantu tugomba kureba icyo tubakorera kugeza batashye nta kintu batahanye n'ubwo butumwa twahawe kubera iyo mpamvu ikintu tugiye kubakorera aba bantu reka ariya matwi yabo tugiye kuyavuniramo ibiti tuyafunge tuyazime bwabudayimoni ukaza bwiruka amatwi bukavuniramo ibiti bukavuniramo ibiti bwamara kuvuniramo ibiti hano bagasoma isomo rya mbere wapi nta kintu wiyumvira nta kintu kujyamo bagasoma isomo rya kabiri wapi nta kintu kikujyamo nta kintu wiyumvira wajya kubona ukabona umusasiro utarahagurutse mu izina rya yezu aratambutse nyagasani yezu n'abane n'abamwe
aba bantu twavunye ibiti batumva niba ramuka batikirije umusaseruti byanze aramenyesha no byaguye hano mu kiriziya turaba tugura kubera impamvu reka tubakure n'ibiti tubabwire bikiriza gire ngo byose babyumvise Yo, tugashishikara twese tukwikiriza ntitumaze kwikiriza ndababwiza ukuri padiri agereje aho ntagire ikindi kintu yongeraho akamanuka hariya kuri aritari akaza umva ati wowe nawe ndagira ngo mbabaze kandi musubize navuze ko ivanjiri yanditswe nawe ngandumve niba atari Mariko ni Matayo Ghost. Muri icyo gihe Yesu yari kumwe n'abigishwa be akora ibitangaza akiza abarwayi ubwo twese turahagaze wajya kumva ukumva umuntu ukora iruhande aranje neza neza gahoro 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 no mu matwi yawe ekumva zindi nagira ngo bibarize njyewe naje imbere yawe wowe waje inyuma yanjye hamwe ku kabari ukunda kunyura waba ukunda kuryoshya igipende wabonye yamanitse igishaka mu gihe abandi bo bari kutega amatwi ijambo ry'imana abandi bari kwibarizaho ibipende biryoshye biri hano kamusigi kari na kamusimusi yo padiri yikomereje wajya kubona ukuntu ndaraje gahoro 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 umva mutara ikibuka we uriya mudamu uramubona uriya we rero urabona kiriya gikombe yadodesha ndakubwiza ukuri ku cyumweru gitaha nubona kiriya gikombe nanjye rero ntakidodesheje uzambaye rwose nanjye nzaza ntambaye mu gihe kikiri muri ibyo wajya kumva ukumva padiri aravuze ngaya amagambo yo w'ivanjiri ntagatifu abademoni bukaza vuba bugakuramo ibiti bwarangiza mva we mwese twikiririza icyarimwe agira ngo nyine n'imvanjiri yari arimo asoma nayo mwayikurikiye twese tugashishikara tukikiriza tukica ntitumaze kwica twakwicara mu kiriziya umutuzo ukaza ari wose wa mutuzo wamara kuza nta gusakuza nta kugira gute kubera ko rero amadayimoni aziranye n'abantu baceceka abantu batuza ari nayo mpamvu azana n'abashengerera abantu bashengerera nibo ba mbere bashobora gutsinda amashitani kuko iyo wicaye imbere y'isakaramentu uri gushengerera shitani ikaduca nteganyiriza ikurangaje ikabona ntushaka kurangara shitani nayo iratangira igatinda uyu muntu turangaza akanga kurangara agashaka kuganira n'uriya mugabo Yesu n'ukuntu tuzirana nawe nituguma aha ngaha amaherezo araza kumuduteza ibibazo biravuga kubera iyo mpamvu reka tumureka zigaraganira na Yesu we tugende natwe tuzamutega ikindi gihe yamadayimoni agasohoka akagenda ugasigara uganira na Yesu wawe mu mutuzo nta kibazo ubwo rero tumaze kwicara mu kiriziya haje umutuzo haje agacerere nta kibazo noneho yamadayimoni agatangira agashavura reba ukuntu bacecetse bagiye gutega amatwi umusaseredoti ubutumwa Yesu Kristo yamutumye gusa turabigenza
ariko nta cyabari yacu menshi turayakoresha kugeza batari na kintu batari ubu ikintu tugiye gukora bari abantu kubera impamvu kuri ya bwangabi kariya naka ubu bwana bwose tugiye kubugiramo icyarimwe buri rimwe rimwe n'abarimwe nibabahamagare bayange ntabwo twagiye aba bantu kera batarabasizwa batarakomezwa bari inshuti zacu bakadusasira bakatugaburira tukarya neza tukaryama neza kandi nibo baciye umugani gakebo kagiwa mugarura ngo ineza yitunzwe none kubera iyo mpamvu reka tubagere mu bwebo batugereyemo bwabayibonye bukagenda bugahera hari inyuma bukaza busasa neza naho imbere bugasasa bwamara gusasa bukaza guterita umva ni wowe nawe ese uzi ko kera twabanye neza reka turagukunda ntitwigeze tukwibagirwa ni ukuri rwose tukwitayeho ntuze kugira ikibazo niyo mpamvu mbese ari iruhande rwawe nawe twahateguye hameze neza ntuza kumva urushye ushobora no kuruhuka ntugire ikibazo wajya kubona bumaze guterita neza bagiye babwemerera wajya kubona ukabona neza aho bicaye hariya baba bajyaga he babazumva ryari basi ukabona abantu ukabona baratangiye bari muri iyi ukabona batangiye kunaga amajosi abandi bagatangira bakaryama ku bibero by'abandi abandi bakubika imitwe mu maguru abandi bagatangira bakabona bwabo utabibonye bukareba ukuntu byose byagiye bisinzira bye nicyo twashakaga ubona byose yaba byari bisinziriye pagira kwigisha nta na kimwe kiri kumva kariho twaba tubonye abayoboke benshi kirisi yeza ariko hakaba abandi bari kwibaza ariko se iminota itarenga 20 maze mvuye mu rugo naraye neza mbyanye neza nsinziye neza nze kubona mu kiriziya nsinzira abandi bari gusega amatwi ijambo ry'imana ntabwo nagenda ari n'abashitani yagize kubera iyo mpamvu agakanura agasenga agatega amatwi agasaba ingabire akagira gute bwawe udahemoni bukajya mwuzo bukagenda burunguruka urabona biriya twasisiye bikava kuryama koko sinzi aho bugenda bugakungugu n'umucanga byose bukayoragura bukaza neza bukanyanyagiza mu maso wajya kubona ukabona twese turi muri iyi mu gihe kikiri muri ibyo wajya kumva umupadiri wari urimo utwigisha ukumva aratangira umva nk'iyi mwebwe mwese niba mwumvise isomo rya mbere mukumva isomo rya kabiri mukumva ivanjiri n'inyigisho mwese maze kuba hateye muhagurukire icyarimwe mwakuruke tugire guterana mwakuruke twamamaze ukwemera kwacu babajyaga babazima cyangwa se ibipanda abandi b'ibyo abo barimo barabona ntibazi ibyabaye noneho twahaguruke ngo twamamaze ukwemera kwacu bagahita bashigukira hejuru se padiri aravuze ngo niba twumvise isomo rya mbere rya kabiri ivanjiri n'inyigisho ngo duhamye ibyo twemera ngewe bajyaga bazumva ryahise bitangwa na nk'ibindi kubeshya ni kubi ngewe rwose mvugishije ukuri nta kintu nigeze niyumvira kandi atsinda ngewe nta n'icyo nemera kubera iyo mpamvu
ugiye bajyaga bibaza ngo ajye sinika batangira ibindi ubu mu gihe abandi bagiye guhamya ukwenda njye ukinyi ngiye gukora ubu ngubu ngiye kuba nisohoke abafite ibyo bemera basigaye babihamya nibarangiza kubihamya nange ndagaruka ukabona bajyaga aciya maze majya asohokanye ahantu sibika bageze hariya nibindi abantu asohokanye hariya ukabona yibonye mukareba ukuntu bari gusohoka we abacu mwese mupfeyo uveye dusohoke mu bisabana b'imana bahamye ukwemera abandi bisabire kongerereza ukwemera naho abacu mwese musohoke pe muze tubere kuko ibiti binyeganyega uko inyoni ziguruka hanyuma abinanura mwinanure abatumura agatabi n'abajundi ku mugoro n'abatelefona muze tugende musohoke ndabona ukabonanye neza inyuma ya kiliziya gabara kubanyanyiriza abana b'imana bagasigara bahamye ukwemera abandi bakisabira kongererezwa ukwemera nibarangije batangiye kujya mu misabisho no gusabirana bwa budayimoni ugatanga nyamaba we batangiye gusabira n'abana banjye bari hanze ko gusendanye ugasohoka bwiruka umva diri bajyagaye bazumajyaye sinzi ko bambaye ibindeba ntasoni muracyara ntibumva ko bamaze kuba n'ibyo bemera muveyo muze tujye kubatesha umutwe no kubarindagiza wajya kubona ko bajyaga hari ibyo bazumajyaye sinzi ko bambaye n'ibindeba ukabona baraje neza nta kibazo bagatangira hafi n'itambukiro mbese nari nicaye hari ibyo ariko igira n'itambukiro murambonerara wowe iyo gusohokeye ngo tuze ukanicara mu mwanya wanjye nta kibazo ntari ntasohoke ukagira ngo hari intebe baje gutera mu isengero cyangwa muri kiliziya cyangwa hari uwari wababwiye ngo basohoke bajye hanze yo ntibamaze kwicara neza basubiye mu myanya yabo wajya kubona ukumva abaririmbyi baratangiye kirisi yeza bamara kwicara neza ukumva abaririmbyi baratangiye bararirimbye ibyo dutunze byose ni byawe nyagasani dushimishije no kogotora we abana bajya barajya ibyo batunze n'ibyo nyagasani yabahaye kandi aribyo nabihereye ni ukuri wabona babishyiriye yesu nta soni bagize umva ati bajyaga ibibazo bagenda yashyize itangaye mu mijyi mwebwe muri abacu nta kibazo muzi ko twari twabaye n'akanya ko kwigira hanze kuruhuka ubwo rero mugomba kutwubaha mukanatwumva rwose ntabwo twabasuzugura icyo mwatubwira cyose twagikora mumenye rero ko ibyo mufite byose ntabwo ari imana yabaye n'ibyo twabahaye ntabyumvise twabyumvise rwose ntakiba nyine niyo mpamvu tuza kubereka aho muza kubijyana mukuye mu gitabo cya misa tukajya tubereka nyine ibyumba mugenda mwishyuramo mwumvise mumenye ko uyu mwanya tugezemo ari umwanya ukomeye cyane niba ubona bwa buseke bazanye niba bwa busanzwe kuzira buseke niba bwa busanzwe kuzirana nabo ntihagire umuntu wacu wibeshye ngo arakora mu ikofi cyangwa muri muhondo cyangwa mu gisenge cyangwa arakundisha ngo aragira agaturo ngo aragatuye yesu kirisitu ntabwo tubibeshye mwumvise twabyumvise rwose ngo rero ko hari n'akamaro kari mu makuru kwa muganga ntabwo rero ko rero ntabwo ufite ubundi yagiye urabona ko ugomba gushaka mu mwiriza urahanyuze mwumvise ariko nimubona ariyo misatsi udafashe guteza ibibazo mujye mwihengeka kujya mu nzira zitambuye tuzamwigisha kugeza amenyo natwe ibyo dukora hano mu isengero gusa rero niba ikintu tubateye ni mpamvu n'abaririmbyi baravuga ibyo dutunze byose ni byawe mwebwe murajya mukoma amashyi cyane munaririmbe cyane nyine mujye ubyishimuye bagira ngo natwe turi kumwe muri gahunda y'abajyana amatungo aho ujyanyiza bakwereka aho mujyana rwose turagerageza tujikishe turebe ko mukunda byakunda ntimugire ikibazo ariko rero turafite ikibazo nubwo mutubwiye ngo dukome amashyi turirimba tujijisha none se aho mutubwiye ngo amaturo twari twazaniye yesu ntituyatange ngo ntiduhaguruke tugende hariya tuyatange ngo ntihagire ukora mu ikofi muri mugondo mu gitenge cyangwa avunjishe mukaba mutubwiye ngo tunakome amashyi turirimba tujijisha nyine bagire ngo nyine natwe turi muri gahunda y'abazanye amaturo ariko rero mutwemereye
nuko iyo batonze imirongo bashyira muri turadusanduku n'uduseke ubona ari ibintu byiza rwose bishimishije nta kibazo mutwemereye n'ukuri twajijisha nyine tukajya turirimba dukoma amashyi cyane ariko tunareba nyine ukuntu bagenda bashoreranye bashyira muri turadusanduku umva mwe ibyo twababwiye ariko nkubeshya ngaho tunajya gutanga amaturo ikindi twababwiye nyagiye wibeshya ngakore mu ikofi cyangwa muri mugondo cyangwa se ku gitenge cyangwa ngarapfungisha ngajya gutanga amaturo icyo twabwiye ni ugukoma amashyi mukaririmba mukanajijisha nyine ntibagire ngo namwe muri muri gahunda naho se gukurura amajosi mugenda mureba ukuntu bashoreranye bagenda bashyiramo ni uburenganzira bwanyu ahubwo nimwe muri gutinda nimugire vuba wajya kubona ukabona bajyaga aho yicaye hariya bazoma byarezi ukabona n'ibindi aho yicaye hariya ukabona baratangiye bari muri ibi Pito du tunze yose, pita we, nanga sani itu shimi, shimi nok. Ni neza kwe. Ese koko, mga wangu si neza. Pito du tunze, ali njimana ya tuhai. Ndetse yanadushyiriye ku buryo n'uno munsi byose ibyo ufite ishobora kubikwaka ikabikiza n'abandi kugeza aho imana igukunda ikurinda ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu ku wa nyuma ku cyumweru ikaguhamagara ngo mwana wanjye ngwino nguhe umugisha ku izina rya data n'irya mwana n'irya roho mutagatifu umugisha uzagutera gutunga ugatunganirwa icyumweru cyose hanyuma ku kindi cyumweru ukagaruka kongera ukaguha umugisha imana ikakurinda ugakora ingendo ntukore impanuka abandi bapfa buri munsi ugahinga ukeza ugasarura abandi barurya ndetse bamwe batagira n'isambu yo guhingamo ukorora amatungo yawe akororoka abandi borora zipfa wowe uzishora mu isoko buri munsi izindi ukazira ugacuruza ukunguka abandi bacuruza bahomba wowe urangura buri munsi warangiza ukarwara ukagera kure imana ikagukiza nta kintu uyihaye ugahiga n'imihigo ntuyihigure imana ikakwihangana wagira ibibazo mu rugo byagukomeranye ukaza ugapfukama imbere ya yesu ugasaba imana ikakubera igisubizo cy'ibibazo byawe warangiza ugatinyuka ku cyumweru ku munsi w'imana kuri pasika yacu guhimbaza buri cyumweru ukamanuka imisozi ukazamuka indi ukaza imbere y'umwamikazi bikira mariya ukaza imbere y'umwami yesu kirisitu ukaza n'umutwe gusa nta n'agaseke k'ijana ka magana abiri ka magana atanu se k'igihumbi se uzuvuga uti nyagasani yesu muri iki cyumweru mwangiriye umuntu mugeretse ku wundi mwampaye umugisha ndahinda neza ndora amatungo yanjye aroroka ndacuruza ndunguka nararwaye ngera kure murangiza mumureye ibitangaza none mu byiza byose mwamureye dore agaceri k'ijana nazanye dore akanote se ka magana atanu ese dore udushyimbo dore uturayi nazanye ese dore ni ukuri utugano nakuzaniye ariko nanjye aho nakuye ese dore iby'inkoko cyangwa iki aho nakwiye nanjye nsubirizemo nk'inshuro ijana zirenga kirisiti yesu yesu nabikira mariya bihagarariye hariya bakajya bareba mwese uriya n'uriya n'uriya bose bose ko bahagurutse bakazana amaturo yabo bariya bose basigaye bicaye nuko nta cyiza twabakoreye ku buryo nabo bahaguruka mu izina rya yesu bakazana ituro ryabo bagashimira imana yesu nabikira mariya bakunda ariko kubera iki ubundi pawulo yanditse mu ibaruwa y'abanyekorinto umutwe wa cumi na gatandatu mirongo wa mbere kugeza ku wa kane ngo ntihazagire umukirisitu n'umwe ku cyumweru uzazamuka imisozi ngo azamuke indi aze mu ngoro y'imana atitwaje ituro rivuye mu byiza imana yamushoboje kugeraho muri icyo cyumweru ngo iryo turaritange ashimira imana ariko kubera ko amadayimoni yarasinye bariya niko ko ari abakirisitu kugira ngo tuzabashobore tubarindagize nabo bazaze mu muriro utazima na kiliziya yawe tuzayisenye tumaze kubahindura ibishushungu batakibasha kugira icyo bimarira mu muryango remezo wabo muri santarari yabo no muri paruwase yabo ni uko tuzabahindura nk'ibikeri nitumara kubahindura nk'ibikeri akabo kazaba kashobotse kirisiti yeza ibikeri murabizi inaha birahaba ibikeri igikeri cyangwa ibyo babwira mbese igikeri ko bwaje wavuye muri icyo kiringiti ukabyuka ukajya gutora utugwi cyangwa ukavoma tugateka tukareba uko twigenga igikeri hariya mu kiringiti kigatangira kikagomba reka ntagaragara mfite
mukanya bakagaruka saa sita zirageze ibyo kurya byamaze kugera ku meza bakagaruka ariko se wowe gikeri uraryamira kugeza ryari ubu ntiwakwihangana ngo uzikoremo n'akayiko kamwe tubiri dutatu twisanasane turebe urebe uko wamerewe igihe nacyo mu kiringitaho kiryamyana kigatangira ese byageze ku meza biracyashyushye yewe niba ari uko bimeze aho natagaruka naje kikazimba kwika kikagenda kikajya ku meza kwisiza ubwo zizi misa yakomeje wajya kumva ukumva korali yatangiye funguro duhawe rihoraho mamba yabasanga nyagasani nanjye ndaguhawe muzumbone mu rugamba rwanjye niba bakubiye abana banjye inzara n'inyota biriya ngo ntibazi ibyabaye wabona n'ukuri bari bakutayimana ukaza kwiruka bajyagaye maze umajya mwese mukanarira ibindeba ntasonye muracyicaye ko twari twabagujije guhaguruka ngo mujye gutanga amaturo twigeze tubabuza guhaguruka ngo mujye gusanga hari n'imutinda mu makoni barabacura murasanga amafunguro bayahejeje umva di bajyaga baza bajya si gutanga n'ibindi mwebwe mwese di mwebwe twari twabujije kujya gutanga amaturo tubabwira nyine ko umuntu utakubereka aho muyashyira nimuhaguruke mwihuse muhatange imbere amafunguro batahereza mutarasangira wajya kubona ukabona bajyagaye bajyayisiri bikabona n'ibindi yamara hakurutse neza bagiye bigorora nyine batonze umurongo rero muze neza ni imirongo ibiri iba igororotse bagatangira bagatambuka neza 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 bwa budayimoni bukabaza mu nyuma buseka imana yarakurushije ibura abatabara ikagira ngo ifite abantu ngo nawe se abantu barutswe ni ndaba ngabangana gutya wabatumiye gukurira ibiryo amasafuriya n'amasahani bari koga ariko ubuzima bwo kugira ikintu bagukoresha ngo nawe abantu twabujije kuzinduka ngo badakereje imana ibahe umugisha tukabakerereza bakabyemera twabageza muri kiliziya amatwi yabo tukayavugira n'ibiti ngo batagira ikintu na kimwe bumva nabyo bakabyemera igihe cyo kurambya kwemera kwabo twabwe ngo mwebwe murabatumwe muze twigire hanze bakadukurikira hanze aho twigiriye igihe cyo gutanga amaturo ngo biyubakire kiliziya yabo nabyo twabibabujije barabyemera none turababwiye ngo ibyo kurya byageze kuri aritari bahagurutse basigana aba bantu akenshi se barakagira hagati maze ninda gusa kirisitu yeza ngiki cyabaje mu mubyeyi bikira mwiza ngo bana bane ngo mugezeho amadayimoni abigamba hejuru ngo nta kenge mugira ngo nta gatima ngo ahubwo icyo mushoboye ngo ninda gusa ngo icyo mushoboye ni ukurya gusa ngiki cyatumye mugenda ndimo nzirikana ubutumwa bwa bikira mariya numvise ibyo rivuga ngo mwana wanjye uzagende ubamubwirire ngo ninde mubyeyi muri mwebwe wagira abana bane batanu batatu barindwi umunani b'abasore n'inkumi akajya abaha icyayi n'igikoma mu gitondo bakanywa saa sita akabagaburira nimugoroba akabagaburira umwaka ugashira ibiri igashira itatu igashira abo bana baza muhurira ku isahani gusa mutarigira muhurira na rimwe ku gikorwa cyo kubaka urugo rwanyu cyangwa ngo muhurire mu murima mujye kurima ibizabatunga ngo ninde mubyeyi wagira abana bameze gutyo ntiyicwe n'intumwa n'agahinda ngo ni gute mwebwe mutakumva agahinda mfite nterwa no kuba mfite abana batabarika narazwe ku musaraba mbona bashoreranye baje duhurira ku meza baje kurya gusa sinigere mbabona batonze nari mu murongo bajya ku gikorwa cy'urukundo cyo kubaka kiliziya yanjye cyo kubaka ingoma y'imana ari nawe yakomeje akavuga ngo uzabambaze ngo bana bane ngiriya mirongo mutonda muza kuri aritari guhazwa gusangira ngiriya mirongo uko ari myiza abana bane iyo mushoreranye mbabona abasore n'inkumi abapapa n'abamama ko binezeza bikanshimisha ngiriya mirongo mutonda muje kurya ngo kuki mutayitonda muje no ku gikorwa cyo kubaka kiliziya yanyu santarare yanyu
umuryango remezo wayo ngo mubiterwa n'ikibana ngo ariko igihe kizagera buri mwana ahinduka imbere ya mama amubaze kandi amusobanurire icyatumye yishimira kurya gusa ntanezezwe no gukora bamaze gusangira bavuye kuri aritari barongeye baricara bwabudarimo nimurareba bajyaga bazoma byese bikangana ntibijya mwavuye gusangira rwose twavuye nta kibazo bimeze neza none se ko mwavuye gusangira murati ko mwari mwaje ari umugati mwishakira mukaba mwabonye muracyicaye hamukore bajyaga agatangira ariko se kandi ibyo koko njye nari mfitanye n'umuntu gahunda none amasaha yarenze nta mpamvu yo kuguma nicaye ahangaha sindikanga nawe ako kanatsinda n'ubundi padiri yatinze imisasi yakerewe gutya ninde wayitegereza ntibindeba nawe yewe njyewe umugati wanjye ndawubonye ariko agatungo kanjye nasize nta twatsi ngahaye ndiswa bicirehota ntasanga inzara yakarembere bajyaga aho yicaye hariya agatangira agakomanda umva ati ntibinde bazumva byose bikanga nawe mwavuye guhaza rwose twavuyeho bimeze neza none se muracyicaye mukora iki umva rero njyewe bajyaga muzi ko ntatinda mu makoro niba utongera kumbona hano muri kiliziya mumenye ko naciye kandi ubu nagiye mwambonye bajyaga bayicaye hariya bajya kubona ukuntu arahagurutse arakase neza arigoroye agahita nshya n'ibindi bajya bakabera mubonye ukabona arahagurutse gahoro gahoro sindikanga nawe yicaye mba ati ntimusige nanjye ndaje ukabona arahagurutse vuba vuba bwa butari muri we dusohoke dutahe tugende mwihute kandi ngo hari aho basize mu rugo muteke mubone umwanya w'icyatsi by'amatungo tugiye gusenga turabasabira ntimugire ikibazo kirisi neza pe bagera mu kiliziya bagatangira nako bagera mu rugo bagatangira kubara inkuru yewe ni ukuri uyu munsi twabereye twigishijwe twakinnye twasetseye twafashijwe ntiwarebe none se ko mwadusize mu rugo ngo tuvome duteke twahure amatungo tugire gute niki cyabafashije nyine mukitubwire natwe twishime duseke tunezere sha urumva nyine padiri yaje aratwigisha arasereza arasikurugutura ni ukuri ntabwo atagize nyine turi kukubaza nicyo utahanye cyagufashije ku buryo bwose wakitubwira natwe kidufashe nyine mbese urumva ingano padiri yavuze ngo yavuze ngo ikina yavuze ntibute ntibute na runaka ntamubonye yari ahari muzamwibarize ni ukuri byose atabibabwira neza rwose none se yari ahari wowe wari ubiteye kugeza aya masaha kugeza aho utaba ubaze icyo utari ugatangira ukabyimirwa kandi ijambo ry'imana ntiwarayitubwira ngo uhore mwiteguye guha igisubizo umuntu uzababaza ibijyanye n'ukwemera n'ukwizera kwawe kirisiti neza iminsi turimo bagenzi irakabije irakabije wa mwanzi shitani yaragurutse dore afite intwaro nyinshi akoresha ari ku rugamba ari yararwana ku manywa na nijoro ntabwo aruhuka yajya gutangira ajya mu miryango akabuza abana kumvira ababyeyi cyangwa se umugabo n'umugore bakajyana umukazana na nyirabukwe nuko dore mu miryango mwishumu biracika nubona ruko bimeze mu rugo ujye wibuka ko ari ubuhanuzi bugusoreyeho usange yesu ubimubwire mwiherereye maze wirebere warabitsinda shitani gahunga amahoro akaza iyo mu miryango ahabuze icyanzu aza mu isengero akabizanya abakristu
bakaba mu magambo bavuga amahomvu basebya abayobozi abaririmbyi akabateza ubwibone bakibwira ko ari bitangaza nabo kwaritari nabakabasanga maze bagapingana ubwo ntibahuze kandi kimana ishaka none saba kristu muzuye isengero saba ririmbyi baririmba neza sinabigisha bambaye karuvate ahubwo irashaka ko tuyoborwa na roho kristu yeza uwo muhanzi yakomeje avuga byinshi ntarondora kano kanya ariko burya ngo uririmba azirikana abasenze kangahe abasenze kabiri iryo sengesho ridufashe kandi nawe ubashe kurizirikana izo rombi ziri kuzerera ari nazo Pawulo yatubwiye avuga ngo erega abanzi turwana si abantu ni ibihangange ni ibikomangoma n'abagenga b'iyi n'izindi rombi nyinshi zo mu kirere kristo yeza kure ngayo ya mashitani nababwiraga yinjiye mu gihugu cy'u Rwanda bikababaza mama Bikira Mariya bigatuma agisura ajye kutugira inama n'impanuro kugira ngo aduhane duhanure atubwirize n'icyo twakagombye gukora muri ibi bihe bikomeye si byo none natinze ndagira ngo mbahe ubuhamya mwakwibaza muti rero byagenze gutyo nababwiye uburyo Yesu Kristo kuri kasete yitwa urugamba rurakomeye aho nsobanura ariya magambo Yesu Kristo atubwira avuga ko tugomba kuba maso tugasenga ubutitsa kubera ko buri mukristo afite amashetani angahe kugenda ahoraho amashetani umunani roho mbi ebyiri imbere ebyiri inyuma ebyiri iburyo ebyiri ibumoso ayo mashetani uko ari umunani nahuriye nayo ikibeho ariko kubw'amahirwe Yesu na Bikira Mariya na marayika murinzi nibo bamfashije kuyatsinda mu izina rya Yesu mwakwibaza muti rero byagenze gutyo dutangira imwe y'amabonekerwa ndi umwe mu bagiye ikibeho nge najyanye Radio Mariya gutambutsa igitambo cya misa kuri Radio Mariya nageze nakererewe Musenyeri Misaga arambaza ngo Modeste bite ko wakererewe ndamusobanurira maze kumusobanurira yarambwiye ati gera vuba tunganya ibyuma byawe hanyuma dutangire ibyuma narabitunganije maze kubitunganya Musenyeri Misago yarazamutse ajya hajya kuri altari kuri podiyumu afata mikoro aravuga ngo mwebwe mwese mwaje ikibeho uno munsi uyu munsi turi bukore igikorwa gitagatifu igikorwa kizadufasha gutunganya ahantu hose duhagarara kikadufasha kujya gutunganya ku isoko y'amazi y'umugisha umubyeyi Bikira Mariya yaduhaye niyo mpamvu usabiye buri wese uri bugire itura aza gutanga uno munsi muri iki gitambo cya misa ari buze kuronka indulgensiya ari buze kuronka umugisha kandi aho yakuye aza gukura ndamusabiye imana ize kumusubirizamo inshuro ijana zirenga mikora isubiza kuri altari araza arambaza mude watangiye warangije ntinarangije dutangire ntidutangire nta kibazo umutambagiro waragiye batangira muzi ko wahere kuri paruwasi ya Kibeho uraza umutambagiro uratangira twinjira mu gitambo cya misa isomo rya mbere rirasomwa irya kabiri rirasomwa hanyuma ivangiri irasomwa irangije baduha inyigisho irangije duhamya kwemera kwacu reka tuzamare guhamya kwemera kwacu hajyaho umwanya wo gutanga amaturo igihe cyo gutanga amaturo cyarageze nakoze mu mufuka ngo njye gutanga ituro ryanjye nsanga harimo inoti imwe y'igihumbi ya noti yanjye y'igihumbi narayifashe nyishyira mu ntoki ntangira kuyisengera kubera ko mu bisanzwe ubundi nta turo ryanjye na rimwe njya ntanga ntasabiye umugisha aho mvuga ni nyagasani iri turo ryanjye ngiye gutanga rintera umugisha ringirira akamaro rigirira akamaro umuryango wanjye rigire n'akamaro kiliziya ntagatifu gatolika ngiye kuritangira mu gihe nari ndimo nsenga ngo njye gutanga ituro ryanjye
nagiye kumva numva bwa budayimoni rwose kwa ari umunani bunziyeho icyarimwe butangira kumbaza ngo niko iyo note y'igihumbi uri musengera ugiye kuyitura yose yose ngiye kuyitura ngo ndetse ngo reka tukwibarire kuzi ijoro wavuye ikabwa kuri radiyo mariya ukaza nta cyayi unyoye nta mugati uriye ukaba uzi ko wa mugabo we ibintu byahari kibeho birangira mu ijoro urabona icyo gihumbi kubona aricyo ufite cyonyine ugiye kugitura numara kugitura uririrwa nta kintu ufashe ngo ubonize kubona aricyo cyonyine ufite uramutse ugize ibibazo ubundi urumva aricyo cyakurengera cyagutabara ibyo gusenga nahise mbihagarika ndategereze koko kandi icyo gihumbi cyonyine mfite nimara kugitanga nkaza kugira ibibazo ndaza gutabarwa n'iki birangije byabi ntubusiza kugira ibibazo bikomeye mu gihe ndimo mbyibazaho mbitekerezaho nagiye kumva numva bwa budayimoni burambaje ngo ariko se mode ngaho bahereye tukubwira ko tubona ibyo tukubwira uri kubitinda ubyibazaho twagira ngo tukwibare wowe modesti iyo ureba ubona yezu na bikira mariya wowe ubarusha amafaranga ku buryo byarinda kugutesha umutwe nahise ngira ubwenge kugendamo ariko nziko aribyo koko yewe ni njyewe rwose yezu na bikira mariya ntabwo mbarusha amafaranga nibo bafite menshi icyo nakoze ni iki ya noti yanjye y'igihumbi nahise nyizinga neza mpita nyisubiza mu mufuka nakamara kuyisubiza mu mufuka nagiye kumva numva marayika araje arangumanga ngo niko urinde indagire bigezaho abana ba bikira mariya bagiye kurangiza gutanga amaturo yabo none wowe uri kurindagira urumva nta soni marayika murinzi arambwira ngo gira vuba fata ituro ryawe uhite uritanga wihuse narongeye mfata rya turo ryanjye ndishyira mu ntoki ndongera ndatangira ndasenga mu gihe ngiye kurangiza neza rya sengesho nagiye kumva numva bwa budayimoni noneho buzanye imbaraga zidasanzwe butangira kumbaza ngo niko ngo none se inama twakugire wayipinze ko tubona cya gihumbi wongeye kugifata no kugisengera ngo urabizi nti ngo ubu noneho tugiye kukugira inama nziza ya kigabo kandi iyo nama nuyubahiriza byose birakemuka ituro uraritanga urabona nayo kugura umugati na fanta ndavuga ngo iyo nama ni iyi ngo ntubona bariya bagabo babiri bahagaze hariya ngo bariya bagabo babiri ngo ibyo byuma wambaye mu matwi bikuremo birambikaho ku meza ugende bariya bagabo babiri washyira iyo noti yawe y'igihumbi barayikuvunjira nibamara kuyikuvunjira uraza uratanga amaturo ushaka usigarane nayo kugura fanta n'irindazi nta kibazo nahise mba ntiyewe niyo ni inama ya kigabo koko ni inama ya kigabo ntubu noneho byose birakemutse ni rwose ntituro ndabitanga kandi isigaye nayo kugura fanta n'irindazi icyo nakoze ni iki bya byuma koko nabikuyemo birambika ku meza nakamara kubirambika ku meza nahagurutse n'ujya kuvunjisha ngiye kumva numva marayika aranzikamira ngo ni aho wahereye urindagira uri mu biti ariko ngo ndagira ngo nkubare ngo icya mbere nkwibarize ngubu koko ntabwo uzi ko hariho abantu biriza ubusa umunsi umwe ibiri itatu bakarya batanywa kandi ntibagire icyo bava ahita yibutsa iminsi Natalia yamaze atarya atanywa ayibutsa iminsi Yesu Kristo yamaze mu butayu atarya atanywa arangije ahita amaze icya kabiri ngo niko ngo ntabwo uzi ko icyo umuntu atanze abikuye ku mutima kandi abigiriye nyagasani imana imusubirizaho yakuye inshuro ijana zirenga yewe ibyo ndabizi koko Yesu Kristo yabibwiye n'umwami ngo none se ngo ikindi nkwibariza kigira gatatu kuvuga ngo ugiye kuvunjisha kuri bariya bagabo numara tujya kuvunjisha ugasanga bariya bagabo nta mafaranga bafite yo kukuvunjira wagaruka hano ugasanga no gutanga amaturo byarangiye ntabwo uri bube usebye abandi bana babikira mariya nibatahana umugisha n'indurugeziya wowe utahanye inote y'igihumbi ahita mbaza icya kane arambaza ati niko ubuze abantu bagukurikiye ku maradiyo yabo bari kumva ubutumwa buri gutangirwa hano ikibeho none ibyuma biri kugufasha ibitayo ahangaha ngo ugiye kuvunjisha numara kugenda bigapfa urumva roho nyinshi n'imitima ya benshi uba ubujije gukurikirana ubutumwa buri gutangirwa hano ikibeho kubera uburindagire bwawe nibwo agatima kagarutse ntangira gushyira ubwenge kugenda ntekereza ariko se koko navuye ikabwaye ndenga diyoseze ya Butare nzi ikibeho ku butaka butagatifu none abandi bagiye kuhakura umuherezagihe bagiye kuhakura umugisha bagiye kuhakura indurugensiya nanjye ntane inote y'igihumbi mu gihe ndimo mbyibaza marayika murinzi ahita ambwira ngo urabizi ngo gira vuba sengera iryo turo ryawe nguhagarikiye kandi ndava hari uko umaze kuritanga nahise nongera mfata cya gihumbi ubugira gatatu
kifata nane mishira muno chinda senga nda senga nda senga nane umu visenje shirira jenda nesa nachi wazo uko naka maze gusenga ya turo jange muzika wana vichive hiyo wakira maturo wajenda wata mbajizu guseke nagie kubona nye utegurchi nyuma mbona umwana ahagaze nyuma yanjye n'agaseke gutya nahise ndambura ikiganza shyiramo ya noti yanjye y'igihumbi nyimara kuyishyiramo intambara narwanaga na ya madayimoni ibirarangiye bwa bushitani buragenda ntibwagaruka reka rero misi izabe irarangira irangiye narazamutse nigira kurari tangira kuri podium nzinga ibyuma byanjye nshyira mu modoka nzinga nshyira mu modoka nzinga nshyira mu modoka nagiye kubona mbona umudamu aturutse hirya iriya aza yihuta cyane aza yihuta ageze hano kubira kurari tangira mutera ubwo warampamara ngo we ngo ngwino hano ndaza ngo niko ngo ko hari ikibazo nshaka kukwibariza ntabwo waba waturutse ikabwaye kuri radiyo mariya rwanda niho naturutse ngo none se diye wa mugabo bita bajyaga he nta waba yabaje hano ikibeho ni ukuri ko twamushakashatse tukamubura ntibajyaga nubwo se uwo bita modeste nkomezamihigo yo ngo ni uwo nyine waririmbye z'abajyaga he zabazumva ryari wasubiza iyi minsi inyuma n'izindi n'izindi ngo rwose niwe dushaka niba yaje hano mutwereke rwose urabugize neza mpita mubwira yewe nereka ntibigiye muri kuvuga yo umudamu yahise yongera arandamutsa ngo ni wese kuko waziririmbye ni wowe yewe ntibigiye waziririmbye rwose ntibigiye ntukugire ikibazo ngo none se diri we ya makaseti yawe ariko ubwo butumwa ko tuyakeneye twabasha kuyabona ndabubwira nti rero ntibugire ikibazo ntayo makaseti ntindi hano ntinaje nyazanye ntabwo njya nyasiga ngo none se diri ngo ko nyashaka nayabona gute ni ngwino njye kuyavuma nababwiye ko amakaseti ubu ngubu mfite ni amakaseti arindwi ariyo bajyaga he bazumva ryari urugamba rurakomeye ubukwe bwa ntama w'imana dusabane muri uwo mutagatifu komeza abasaserizoti bawe na ndakuramutsa mariya ya kabiri icyo gihe uwo mudamu abimbaza nari najyanye amakaseti y'ubwoko bune kristo yesu akuzwe icyo gihe kaseti bayiguraga amafaranga 1500 yarambwiye ati none se ndayabona ntirayabona ntibwino nyaguru naraje yose uko arane ndayamuhereza arayareba arambwiye ati aya makasete yose ndayatwara mbonafunguye ka gasakoshi abadamu bagenda aragafungura mbonakuyemo akandi gatoya n'akaragafungura ahita abara amafaranga 600 bihwanye n'amakasete ane uko yakabibaza arabimpereza arabimpereza amaze kuyama guhita nyakubita hanze nakuye ya note y'igihumbi namaze kuyashyiramo atora amakasete ye agenda areba n'amafoto aya mafoto mwabonye kuri aya makasete uko yakagiye ayareba agenda asoma n'ibyanditseho yageze hirya hariya ngo nahuye n'undi mumama aramubaza ngo yonga aya makasete se wowe uyakuye n'uko kuko twayashakashatse tukayabura ni ntugire aravuga ati ntugire ikibazo ngahubwo niwe wayizaniye ngo ngwino njye kumukwereka yahigiye niwe wiyirize bangezeho wa mudamu yarandamukije aramubera ngo ni wese koko aririmbye bajyaga he ntibigiye rwose ntugire ikibazo ngo none se ndi ntaya makasete nange ko nyashaka ndayamuha ntindayafite yaraje nawe ndayamuha uko ari ane nkimara kuyamuha waba umama nawe icyo yakoze ni iki yahise afungura kandi gasakoshi nawe yari afite ahita akuramo ahita abara 1600 nawe bihwanye n'amakasete ane arayamambika njya kubita kuri bya bindi bitandatu bampaye mbere inote ndatangira ndazirambura neza noneho ndatangira ndabara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nahise mvuga ntisingizwa mubyeyi bikira mariya intambara narwanye n'amashitani nk'iyi noti imwe y'igihumbi aho nayikuye wowe usubirijemo inshuro 10 zirenga navuze ni mubyeyi bikira mariya niki gitangaza mu ngiri mu ngore ntabwo nzakibagirwa aho nzajya hose nzabibabwira kandi sinzabiceceka kristo yesu akuzwe gusa ikindi kintu cyamfashije kigatuma natsinda urwo rugamba kurushaho muri cya gihe marayika murinzi yari arimo agira inama mpanamanura yageze ahambwira ngo modeste ngiye kukubwira ijambo rikomeye iryo jambo nurikomeraho ukagerageza no gushyira mu bikorwa byibura n'umurongo umwe w'iryo jambo uzahorongeraho imigisha imyaka yose
iryo jambo yari aribwiye ndarizirikana nkimara kurizirikana muri rwa rugamba nari ndimo rwana nahise mvuga nti mubyeyi mbikesha iki kugira ngo ab'ijuru bangenderere bigeze aha ngaha nibyo ngiye kubasomera ni ijambo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi mwene siraki umutwe wa 35 umurongo wa 4 wa 7 wa 8 wa 9 n'uwa 10 ntuzahinguke imbere y'uhoraho imbokoboko ahubwo ayo maturo yose uzajya uyatanga kubera itegeko uzagikuza uhoraho n'umutima ukeye kandi ntugatsimbarare ku muganura w'ibyo wejeje ibyo utanga byose bijye birangwa n'umucyo kandi utura n'ibyishimo kimwe cya 10 cy'ibyo utunze juha uhoraho ukurikije uko nawe yaguhaye ubikorane umutima ukeye uko wifite kuko uhoraho azakwitura akabikwishyura ukubye karindwi kwakire neza ijambo ry'imana iri ni isezerano imana yari yaragiriye abana bayo abayisirayeli ko ibyo bazigomwa bivuye mu byo bahinze bivuye mu matungo boroye bivuye mu mafaranga yabahaye cyangwa mu bindi bikorwa bakora babigiriye nyagasani imana izajya ibasubirizamo inshuro zirindwi yesu we yaragiraga ngo ibyo muzakora muzigomwa arijye mubigiriye njyewe nzabibasubiza inshuro ijana zirenga mbere y'uko nsoza uyu mwanya ndagira ngo mbanze bacurangire akaririmbo k'abazumva ryanjye ibyo none Kristo Yesu akozwe reka rero twumve bazumva ryari tuyitega amatwi Kwa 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 kw
nakuzanye ubwo butunzi ushaka unenge amajwi neza mbikubwire yange na kimwe kikucika icya mbere kirazira kurangikira ubutunzi icya kabiri kirazira kurekura icyo wafashe icya gatatu kirazira kwiyumvira cyane kuko byagutesha umutwe icya kane yewe cyo kirakomeye cyane utekereza kikubwira ngeze muri kiriya giti akanyamuye n'akarekare kageze muri cya giti karamwitegereza maze karamubaza kati wa mugabo we ubwo si wowe bita sinumva yawe harya ubwa kabiri nakubwiye ngo kirazira kurekura icyo nafashe none se wande kuri iki bazumbaga aratangira kwiyumvira cyane yibaza ibimubayeho n'uburyo bimugendekeye akanyoni karamwitegereza maze kamubaza kati wa mugabo we harya ubwa gatatu nakubwiye ngwiki ngo kirazira kwiyumvira cyane kuko byanteshe umutwe none se ubwo uri mu biki icyo mubwiye turihumbiye ushije imari ikomeye cyane kuko muri inda yanjye ureba huzuyemo zahabu ingana n'uwo mutwe wawe wagarutse nkareba n'ibyo ubwira n'ukuri koko niba utambeshya biba koko muri iyo myaya wabuziye ko zahabu ingana n'uyu mutwe wanjye akarere kakumvise katangira kukubwira katari kumva nabi ko harya ubundi ubwa mbere nari nakubwiye mbeke wongera Thank you.